Haya basi, mambo vipi? Wanyita William Deni, wanyita igikuba mugasobanuye, mwenye mali na nguvu, mbatamo akaririmbo bise Sorry I'm Different, gasobanura gati ihangane nge ntandukanye n'abandi. Banza ukumva ariko ati yarambajije ngo ese uramutse wicaranye n'urupfu mu kabari, urwo rupfu rukakwitegereza rukakureba mu maso rukakubwira rutese ko igihe cyawe kigeze, ate se warusubiza iki? Ndi nawe ati ikibazo cya mbere narubaza ni narubaza ntese warupfuwe kuki watinze kuza kuntwara? Dore nagutumijeho igihe kirekire kirashize, atariko wagiye unyirengagiza inshuro nyinshi wanga kuntwara. Basi warupfuwe reka ngo usabe akantu kamwe bwa nyuma, ese wampa akanya gato tukicara hamwe? Ahari bwa nyuma na nyuma naba ngize inshuti, ndakwinginze. I don't mean to make you cry, ati simpari kugira ngo nkurize, but when I die just box me up. ati cyo ngusaba n'impfu uzanyishyirire mu isanduku. I need no headstone, nge sinkeneye kaga kutabashyira ku gituro bandikaho igihe umuntu yavukiye n'igihe yapfiriye. no names, no titles, ati nta n'izina nkeneye ko muzandikaho, nta na tayito n'imwe, I'm a piece of shit, kubera ko ngewe ndi umwanda uri aho, who will be forgotten, umwanda umwe ushobora kwibagiranwa anyway, igihe icyo ari cyo cyose. my mind has been a war zone, ati mu bitekerezo byanjye habaye ahantu intambara ihora ibera, I find peace now, basi ndasenze ngo mbone amahoro kano kanya. and if I die no matter what, ati ninapfa nta ribi ntacyo bizaba bitwaye, don't bring me back here, ntuzangarure hano ukundi, arabwira urupfu, it's dark here, kubera ko hano hijimye, and I hate the dark, ati kandi nge nanga umwijima, but at least I tried, ariko naragerageje. no I tried, ati nubwo nagerageje, memories I would love to relive again, nifuza kuzongera kubaho nkagumana inzibutso nahoze mfite. I don't want to be born again, ntabwo nshaka kongera kuvuka, not in this God-forsaken place, ntabwo nshaka kongera kuzavukira hano hantu hatereranywe n'Imana. and to you that one person, kandi wowe wa muntu utandukanye n'abandi, I wish I could give you the world, ati nifuza ko naguha inosi ikabi yawe. you know I can, urabizi ko nge nita ku nkunda, but how can I love ariko se ni gute nagukunda you when I don't even love who I mu am? gihe ntashobora no kwikundira uwo ndiwe? How do I give you peace when my mind is a war zone? gute naguha amahoro mu mutwe wanjye hahora intambara? When I've lost my mind and my way, ati ni gute namenya aho uri mu gihe nanjye nataye inzira yanjye? we will be okay. ate se nakubwira nte ko tuzamera neza Holding on, mu gihe nanjye naraburije kwihangana bikanga? tell you the truth ni gute nakubwiza ukuri to myself my whole life, ati mu gihe nanjye namaze ubuzima bwanjye nibeshya? but it's okay. ariko nta ribi, Mine has been a war zone, ntacyo bitwaye nubwo intambara ihora mu mutwe wanjye. I find peace now, ndasenze ngo basi mbone amahoro kano kanya, oh, no matter what, ninapfa bring me back here, ati nimuzangarure hano hantu, back here, kubera ko hijimye, I hate to die, kandi nge nanga hijimye. but at least I tried, ingenzi ni uko nagerageje, with memories I would love nari gukunda ko nge n'izi nzibutso to relive again. twakongera kuzabaho. nge nitwa William Deni, banyita igikuba mugasobanuye, mwenye mali na nguvu, number 1. I'm a fish in the desert ati ndi ifi mu butayu, to save me, nta cyakorwa kugira ngo ntabarwe, I am drowning in a sea, ndimo ndarohama mu nyanja, no one could swim, kandi nta muntu turi kumwe washobora koga ngo antabare. already doomed ubu namaze kurohama byarangiye, to save me. nta n'umwe wantabara.